Nyakubahwa Ministre Rosa Marie Mbabazi nagira ngo mbashimire kuba mwemeye ko tugirana kino kiganiro nyuma y'iyi gahunda ya Ndi Umunyarwanda. Gahunda yatangiye mu gitondo mukaba mwiriranwe n'urubyiruko n'ababyeyi babo muganira habaye n'imikino ndetse mu gitondo. Ubu rero turimo dusoza uyu munsi nkaba nifuje yuko mwabwira urubyiruko rwa hano ababyeyi batabashije kuboneka cyangwa se abandi bari mu Rwanda no hirya no hino hano muri diaspora bumve message ubutumwa bwa ministre w'u Rwanda waje muri no gahunda ya Ndi Umunyarwanda. Ndongera nibutse kandi ko ari igikorwa cyafunguwe atari igikorwa cy'umunsi umwe. Umwanya ni wanyu nyakubahwa ministre. Uko twakiriye kino gikorwa cya Ndi Umunyarwanda cyatangijwe mu Budage, twacyakiriye neza tukaba twanabashimiye cyane ambasade yacu yo mu Budage n'abanyarwanda baba mu Budage, by'umwihariko urubyiruko ukuntu bitabiriye ari benshi, abanyeshuri bafite ibyo bakora hano, bafite imirimo, young professionals, tukaba tubashimira cyane, ariko cyane cyane ababyeyi babo kuko bazanye. Tubashimira rero kuba bumva yuko bagifite imizi mu Rwanda, kuba bumva u Rwanda ari urwabo, nabo ari abarwo, u Rwanda rubagendamo aho bari hose, nabo aho bari hose bagahora batekereza u Rwanda n'icyagira neza u Rwanda. By'umwihariko rero ikintu twabonye hano, twabonye umuhate, twabonye urukundo, twabonye ubushake, twabonye ubunyarwanda. Tukaba dushima rero icyo gikorwa cyakozwe. Ubutumwa twatanga ku rubyiruko bari mu Budage n'abashashoboye kuboneka cyangwa n'ahandi hose, ku rubyiruko rwose mu isi hose, twagira ngo tubabwire cyane cyane Ndi Umunyarwanda ni ubuzima bwacu bwa buri munsi. Nta nubwo ari program, nta nubwo ari gahunda, ni ubuzima bwacu buzatuma igihugu cyacu gitera imbere kuko cyubakiye ku bumwe. Ubumwe ari bwo Bunyarwanda. Tukaba tubasaba rero ko urubyiruko rwacu bafite ifatizo, bafite fondasiyo bakubakiraho, bashingire kuri bwa Bunyarwanda biteze imbere, bashingire kuri bwa Bunyarwanda barahura ubwenge hirya no hino, bashingire kuri bwa Bunyarwanda. Ubunyarwanda cyangwa Ndi Umunyarwanda ni icyomoro, cyomoro ibikomere byacu byose, amateka yacu yadusigiye, kuko buri Munyarwanda wese afite aho ahuriye n'ano mateka y'igihugu cyacu. Ntaho twayahungira, si meza, amenshi si meza, ariko urubyiruko rukwiye kuyamenya, rukayasobanukirwa, kugira ngo banarinde, banasigasire ibyo twagezeho. Nibarinda igihugu cyacu, nibarinda, bakarinda ubunyarwanda bwabo ntibwandure, bazaba bubatse igihugu cyacu. Urubyiruko rero ahasigaye ni ahanyu, ababyeyi banyu bakoze ibishoboka byose kugira ngo igihugu cyacu tukibone, kibohorwe, kandi kibi igihugu cy'abanyarwanda bose bibonamo nta numwe uhejwe. Ndi Umunyarwanda itubere isoko y'ubumwe, ariko inatubere icyomoro cy'ibikomere twahuye nabyo mu mateka yacu. Murakoze nyakubahwa ministre. Nagira ngo mbabaze, muri hano ahantu uva mu Budage, imirimo myinshi yanyu mwikorana n'urubyiruko n'abandi bakorana n'urubyiruko mu Rwanda, nk'umunyamakuru w'umunyarwanda hano mu Burayi, ndifuza kumenya minisitiri w'umuco n'urubyiruko, urubyiruko n'umuco, uko yabonye agace gato k'urubyiruko hano mu mahanga, kuko ni isura mwiriranwe mu gitondo kugira ubu tuvugana ku uyu mugoroba, mwababonye muti? Urubyiruko rwa kano gace twabonye Hanova, si n'Ubudage bwose, ariko agace ka Hanova twabonye ari urubyiruko rubereye u Rwanda. Twabonye ari urubyiruko rufite ibyishimo, kandi rusabana, kandi rutewe ishema no kuba Abanyarwanda. Tukumva ari isomo rikomeye, cyane cyane iyo tugiye mu mahanga, hari ubwo ubona urubyiruko rwiyitirira ibindi kurusha kuba Abanyarwanda cyangwa kuba bene ubwenegihugu bwabo. Ariko twabonye bazi Ikinyarwanda, bazi kubyina Ikinyarwanda, bazi umuco wabo, muraganira ukumva muri nko mu Rwanda.
twabonye aho u Rwanda rwageze hano kuko aho abanyarwanda bose bari rwahindutse u Rwanda kuko u Rwanda ruranda rukagira hirya no hino kuko turugendana aho tugiye hose twashimishijwe n'uko rwose ari ababyeyi ari urubyiruko ariko by'umwihariko urubyiruko ubona ko buri kintu cyose bagikora bagikorana umuhate kandi bafite u Rwanda ku mutima birashimishije rero biduha icyizere ejo tuba twumva hameze neza ko biri mu ganza bizima by'urubyiruko ubona ko bakunze igihugu cyabo banakishimiye nyakuba ministre ndabashimiye kubwo iki kiganiro nagira ngo mbere yuko mufata indege mu masaha makeya ari imbere mbabwire nti muzaba turamukize abanyarwanda n'u Rwanda narakoze nk'umwe mu bayobozi bakuru b'igihugu kuza kwifatanya n'urubyiruko hano mu mahanga nibyerekana aho u Rwanda rugeze kuko president wa Repubulika ari hirya no hino yegera abaturage mu gihugu namwe nk'abandi bayobozi bakuru muraza hano muri diaspora muri Rwanda rugari mu mahanga mukegera urubyiruko mukegera abanyarwanda ni ibintu rero byerekana aho Rwanda rurimo rugana naho ruvuye nongere bashimire mbabwira ngo Imana y'u Rwanda ikomeze ibarinde naho ubutahanya kuba ministre murakoze namwe Imana y'u Rwanda ibarinde kandi turabashimira namwe umuhate wanyu n'ukuntu mukunda umurimo kuguma mutoza abato murakoze cyane.